Isania indi uko muyimenyereye ni ikiganiro isura y'umunsi turi kumwe na Aman uko mama B mama B ndetse na Emi Emi mwiriwe mutese ya twiriwe neza nta kibazo umunsi wagenze neza umunsi wa kabiri kimwe dutangiye kimwe muri rusange bwo tugeza ku munsi wacyo wa kabiri iminsi yange yose horisa nta ku cyumweru nta kwa gatandatu nta kwa mbere nta no kwa kabiri ha weekend nukuvuga ngo mfite akazi nanjye ntazigiha nzakarangiriza nukuvuga ngo nagugira igihe cyo kuruhuka reka reka baruhuka sari no kuryama ariko ibaze kubanyagasani yanguriye matora nziza ngurira igitanda cyiza aranyirira amsigira nirange mu cyumba none nabuze n'umwanya wo kujya kukiryamamo n'ubundi mwumva nababaje bamugani wa wundi abandi bo no kumanwa bagira gutya bakihengeka none ariko kubera urabona muri iyi si nyine niko bisigaye bimeze dutegetswe nta nubwo ari kuvanga umuntu asigaye bikora ku bushake oya no kuvanga ngo dutegetswe gukora byanze bikunze kugira ngo turebe ko hari iterambere twageraho urumva nimba bavuga bati umutekano w'imibereho muri kugira ngo ugire umutekano w'imibereho nuko haha haragafaranga ndakubwiza ukuri nta faranga rihari nta umutekano w'imibereho ushobora kugira nta faranga abana ntibazajya kwiga nta faranga ntuzambara nta faranga ntuzarya niyo warya uzajya urya bya bindi bitujuje intungamubiri mbese nta faranga ni buri kimwe nta faranga uzajya ugenda n'amaguru ugiye mu kazi nurangiza ugere mu kazi wana ni ukice ugire kuba na yego bamwe baravuga ngo ni sporo mu gitondo iyo umuntu abyutse ikintu amaze gukoresha ni amafaranga kuko niba ugiye gukaraba amazi umuti w'amenyo uburoso ukoresha oya ari nabo byuko bita bigura telefone buryo nazo ni mega nazo ni mega na mega niyo mpamvu rero kubera ko umutekano w'imibereho usaba amafaranga dutegetswe gukora iyo ugize amahirwe rero ukabona ukora nuko iyo ugize amahirwe mbese ukabona ikintu cyo gukora kandi rero nukuvuga ngo ayo mahirwe agomba no guturuka ku bitekerezo kuko umuntu ashobora kuvuga gutyo abantu bakavuga ngo ni bya bindi ngo ikiro cy'amahirwe ngo inusu y'amahirwe ngo iruta ikiro cy'ubwenge ariko ibyo byari ibya kera kuri ubu ngubu ushora amaboko yawe ugashora ibitekerezo ugashora kwihangana noneho twa tundi duke ugenda ubonamo byanze bikunze tukazagira gute tukazakuzanira ibindi byinshi bifatika urumva rero muri iyi minsi ko ngomba gushaka umutekano w'imibereho ntabyo gusinzira gusa ariko mama pide kandi ubwire mu buzima ukenera no kuruhuka uko ejo urabikenera reka ndabizi nasize ngo ndabiyobewe ntago mbiyobewe amba ahubwo ndaza kujya kwa muganga mwisabira utunini ndajya kwa muganga musaba utunini dutuma ntaruhuka naho ibindi se n'ibyo ok birumvikana kuko biri kose umeze neza ariko n'uwo mwanya wo kuruhuka ndabizi uzawutekerezaho oya reka mbanze nshaka umutekano w'imibereho umutekano w'imibereho nuboneka reka mbanze nshaka umutekano w'imibereho umutekano w'imibereho nuboneka si ukuryama na bya nzarya aba ari ibyo ntarya igishoro cya mbere cyane rero nutishora uko no kubashoboye gukora nuko ari muzima nuko ari muzima kandi burya ariko mujye munavuga ariko mwibuke ko mwebwe muri n'abajene niba mwumva nge ntaryama ndi umukecuru kugira ngo nshake umutekano w'ibiro ibaze rero umusore ugenda akajya hari akanaga kaguruka kandi cyangwa umwana w'inkumereka ngo ngiye gusindira mube muretse kuryama ibitanda byiza mwiguriye n'amamatora mube mubiretse muzabiryamaho mushaje buriya abangaba abantu bakuru baduha ingero babaduhereza urugero kugira ngo turebereho kuko abanakora ari nakatanga urugero ku bana abayita aba.com natwe muri rusange kuko aramutse yiryamiye gutyo gusa ntako nibyo twakora da yes urabona ko rero umunsi wanyu wari mwiza ariko ndabona hano hari abanyeshuri ngo batewe utwatsi ngo nesa yateye utwatsi icyifuzo cy'abanyeshuri bashaka gukosorwa bwa kabiri ikizamini cya leta ko batanyuze ngo iki kigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'igenzura ry'amashuri cyatangaje ko kitakongera gukosora ibizamini bya leta byakozwe mu mwaka w'2022 kuko kizeye ko mu gukosora byakozwe neza munyumvire bati ni nyuma yaho muri iki cyumweru abanyeshuri batandukanye bakoze ibizamini bisozwa amashuri yisumbuye mu mwaka w'2022 bari bamaze iminsi baza kuri iki kigo basaba ko cyongera kugenzura imikosorere y'ibizamini byatanzwe kuko mu gutangaza amanota habayeho amakosa byatumye banatsindwa naho umuyobozi mukuru rero wa Nesa akavuga ni Dr. Bahati Bernard akaba yavuze ko abanyeshuri bagakwiye kunyurwa n'ibyatangajwe kuko hatabayeho amakosa nk'uko babikeka yavuze ngo ikizamini gikosorwa n'umuntu umwe ariko ubu ngubu ntabwo dusubiramo ngo tujye gukosora amakaye ariko icyo tujya kureba ese ikaye ye
amanota bayanditse neza buriya kuva ku manota umwana yabonye mu kizamini kugera kuri ari yatangazwa hari iminzira ndende ku buryo n'umwana avuze ngo tumwereka amanota runaka tukamwereka amanota ayo ntacyo yamubwira kuyatangajwe kuko kuva ku manota yagize mu isomo rimwe kugera kuyatangajwe harimo urugendo rero none se nyakubaho dogita ahubwo ahanga hano n'uratuvanze niho bibereye ikibazo bwo ubundi ariko mbere byarabaga ndabyibuka muri za 2007 2008 gutse za 2009 2009 ibintu nk'ibyo ngibyo byari byemewe bikitwa nderani yari bikitwa ikintu cyitwaga rebo sera byose byari rebo kuko byari rebo nesa ije nyuma ubundi bagucaga amafaranga ariko ubu no muri kaminuza biremewe no muri kaminuza iyo wakemanze amanota baguhawe baguhaye na uragenda ugatanga amafaranga bamara gutanga amafaranga bakagenda bakazana kayi yawe wakoreye ikizamini hanyuma bakagukosora gusa rimwe na rimwe impamvu abanyeshuri badakunda kujya kurekarama ngo batange amafaranga yabo n'ubundi aravuga ati ni narekarama bagafata yakayi nakoreye barayiha mugenziwe kandi mugenziwe w'umwarimu ntiyakwemera ko aseba ngo bigaragare ko ari yankusoye na bakavuga to kereka mfungiremo na amafaranga yo kuzonyera nongera gutanga kugira ngo nzaze konyera kusubira mu isomo ubwo ndayatanga ariko ahangaha impamvu ngiye ntarimo kubyumva abanyakubahwa nuko niba umunyeshuri murabwira umunyeshuri ngo tumweretse ikayi yakabona n'amanota n'ubundi ariho ngo ntacyo byamumarira kuko n'ubundi hari urwo rwo ahubwo aho ngaho twebwe abanyarwanda nicyo dukeneye kumenya ese burya abana bacu bakora ibizamini mwarangiza mukabongerera amanota tukajya hariya tukishima ngo nabahanga kumbi mwarabongereye ndumva ngo ukuntu biteguye ntago wo hari ukuntu umuntu arekarama bakabagenda bakamwereka ikintu ku kindi ndumva ngo amanota yasanga mwikaye ntabwo yari abona hari imbere nyina ariko umwana nicyo seneye gusobanukirwa ariko none se uyu doctor uyobora iki kigo cyane sayobora ikigo no ngira ngo uyu ndani iki kigo cyo kiri mu nshingano zo no kujijura n'abantu urumva ni umuhanga mu bijyanye no kwigisha abantu rero inshingano ze no kugira ngo banadufashe tumenye ibintu uko bikorwa erega abantu bakwiye kumenya ko badakwiye gukora ibintu mu bwiru nta bwiru bukibaho ubwiru bwararangiye niba mufite ibintu mukora ni mutubwize ukuri mutubwire ngo rero burya ikayi yawe ni iyingiyi wenda niba ari nayo mafaranga nizo kuko izo chaji zo zigomba kujyaho ivumbiriza harundi mwanya ubwo zo kuntu biri yabika ibiba bingana haba hari imivumbi byonyine umuntu uzajya gubishaka agomba kuba afite amata agomba kuza kunga vuye gushaka ibyo bikayi utatanze amafaranga nayo mata ntari buboneka ako kazi ni kanini cyane ariko noneho umunyeshuri kugira ngo izinyinyi birazishire ni yatanze ayo mafaranga nkuko wenda mwashyize iryo tegeko cyangwa mwanarishyira amategeko ashyirwaho n'abantu avugururwa n'abantu kandi agakurwaho n'abantu nta muntu ushobora kuzana ibintu byo kubwira umuturage ngo iki nigishoboka kubera itegeko kubera si abayashyiraho nibahari noneho icyo umunyeshuri akeneye kumenya kandi natwe babizeyi baba abanyeshuri dukeneye kumenya kuko wenda nshobora kuba njye ntafite umunyeshuri wakoze ariko n'undi mubyeyi ufite umwana wakoze ugize iki kibazo nawe ni umubyeyi nkanye umusonga wenda wumva niba aramutse mumuhaye iyo kayi noneho mukanamusobanura kuko ngaturebe burya bigenda gutya dore burya kugira ngo niba warize PCM mat chimie na physique ukaba waragizemo wenda amanota 68 kuri 73 we kubwe yarumvaga ko ashaka 73 wenda kugira ngo azibonere buruse yo kujya kwiga engineering kare bakavuga ati amanota 68 ntazamesha kwiga engineering ntago bishoboka ntago bazayima umwana arahangayitse target ye yari engineering uri kubyumva kandi uko yakoze akeneye kubanza kumenya ngo mbere yo kugira ngo mbere najya gusubira misomo ngo nanye gukora kandari bwo kongera amanota ku isomo runaka kugira ngo engineering nshaka nzayibone nkeneye kubanza kumenya ngo ikayi yange bundi mwari mwayikosoye gute kandi rega birasho abakosora n'abantu ashobora gukosora amakayi 30 abo yahereye akajya bakosora neza yitonze kuko arimo kureba ibyo bakoze abandi banyuma umva reka nkubwire twese twanyuze mu ishuri uburyo barimo bakosora namwe murabizi barimo beza mwatwigishije kandi mutwigishiriza abana uburyo mukosora namwe murabizi pe dufite umwarimu we ngo yajya gaterera hejuru yari afite ndayigiye imbere ibyagoye kunda ubwo byabaga bifite muhatsiye ngahibaze kandi koko ibyo uvuga nibyo kera nanjye nkiga hari uwo twari dufite noneho umuntu akaba yakoze umva ukaba wara isomo rye wararisomye hari icyo bita apana byo kuboroka pe uburyo wumva hahandi uryigisha n'abandi yese mwibyigisha n'abandi ukajya gukora noneho babandi batumva buri kintu na kimwe ukajya ubona nko kuri 50 bafite za 45 wowe wagarukiye ku mwamba ufite 20
2005 kuva rikoze mwaka byara ni gute ibintu babajije ko nabyumvaga kwa mana nyagasani risomo ndyumva ko ari nanjye ahubwo uryigisha nabandi byagenze rero banyakubaha nukura abana barababaye umuntu uje no kurekera mama babito baze tutekeze kuri icyo kintu nuko atanyuzwe nibyo ntabwo anyuzwe nyine urumva mu bigaragara rero kamara makasoko kumubwira ngo nubundi naho waza ntacyo ni umwimwereke ugujyana ukamwirika aho yatsindiwe ukana musobanurira ukamubwira uti muri ikayi y'imibare wenda urabona wagize mayangaya impamvu kuri grade wasanze bimeze gutya twongereye haya tugabanya niki duteranya wa iki dukubita izo formule mukoresha none se formule mukoresha ni ibivajuru ku buryo mudashaka kuzibisobanurira abantu ngo babyumve ngewe hari ikibazo nibajije mu minsi yashizeho warebaga n'amanota ntunayo menye ngo abana nibo bajyaga bamenya ngo mfite udukoni dutatu nuba ariko nyine ubuvuga ngo haba hariho A na B na C ubonye nibura ubu ngubu bagerageza kubashyiriraho ngo bafite 50 kuri 60 ayo bakoreye abaya ariko nubwo bigaragara ko ari ikintu kimwe nibaza mabi twakoze ukora ikizame ku ijana bakakubwira ngo wagize 62 n'ibice bitanu ku ijana byose ari ku ijana bisanzwe nyine muratubeshya amawezi ejo bundi wowe ubuse ntiwize nyuma yanjye uko bikose njewe ni kuko nzi ko turangiza secondaire natwe secondaire ahubwo nakoreye kuri 11 yemu nyine natwe twakoreye kuri 11 no muri primaire twafatiraga ku ijana eh okay muri primaire ariko ibyo mvuga dore icyo navugaga ababyeyi bose ntabwo ariko bize urumva bira bintu bika byanatuma tarekera ibyo naga ari ikibazo ama ibyo si ikibazo igikuru nuko ubusuramwira ngo umwana wiga MCB cyangwa umwana wiga PCB cyangwa umwana wa musobanura formula kayinanirwe kubera ikise mwereke formula wakoresheje uwari we wese yabyumva weho igikuru nuko umwereka ngo dore formula dukoresha niyi ahasigaye akareba koko niba mu kwaplikiyo formula mutari bese ari kindi se ubushaka kubaza ubundi barinda bajya kumutera utu twatsuye umwana sinshingano ze kuba yarekera mama notaye oya n'uburenganzira bwaho n'uburenganzira bwe kandi bikaba inshingano z'ikigo gusubiza ikibazo cy'umwana wese yakaba abonika yikuri yakoze kwa fite kuko umwana regarangaye oya ngo buri wese kuboneka iwe hari ubona amanota ahubwo akagenda ariko abana barahawe niba bakoze ikizamini akeneye feedback basigaye bakora ubushize nabonye umunyeshuri amanota ni ukuri kwimana afite pass ni pass ariko yayindi bavuga ngo nibari afite ngo nibari 13 nibari angahe kubera ko abo bavuga ngo ajya ni qualified baba ndi baba ngo barasi eh bamwe bo muri u noneho niba bari bavuze ko uza u ari munsi y'abafite icyenda munsi y'icyenda ndumva ibintu nk'ibyo noneho we yarafite 13 ibaze 13 ariko yarabyinye we ye baba mani horo we ati nibura yarabyinye ariko kubura diplome ni ikibazo ariko kubura diplome cha pa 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 reka ubwire oya umuntu wagize 50 abantu babyiniraga pase nkazumva ni babandi mudidi urabona ku bwa mudidi aza akavuga ni wowe wakuyeho ibintu byo gutanga ibizamini bikomeye abantu hariyaho umuntu mbere ya mudidi umuntu wabonaga pase yabaga ari igihanganye kuko kurata byari ibintu mana we biraho bishoboka cyane uratekereza imyaka 13 akabura diplome cyari ikibazo ni nacyo kintu gisubira riganaga abantu bose nabwo abantu bose umwana niba hereye mu wa mbere sibyo yimuka ku bwa burembe gusibira wibuka ko muri iki gihe ni ikibazo urumva ariko rero hano hari umuntu witwa Minani ati ari kumwe ngo na kazungu ngo biyicariye ku bitaro bya Kacyiru ngo baradukurikiye kamera cyane Mina jewe reba umwana avuye mu wa mbere nta mwana ugisibira sinzi niba barabigamye oya hey uramenye uyu mwaka babishyizeho yego ariko abakoze ibi bizamini bigeze basibira oya bahubwo abanga baba batangaza amanota nimbo minister ahise abivuga yego nibo bagiye gusibira bwa mbere tugira mu gatatu nta gusibira nyine yagira veni yagira 10 yagira 5 ariko abo ngabo iyo ugiye kujya kuvuga ngo abo ngabo bagiye bimuka gutyo uwo ntago yajya kurekara ndakubwiza ko umuntu wimutse gutyo ntashobora kujya kurekara amakirazi abantu barekarama n'abantu bari erega nyereka nkubwira amani ibi ndabizi reka nkubwire kuri promotion yacu abantu bigaga ikintu kitwa comptabilité urumva buruse yawe yari amanota 7 ariko abigaga sekretariya buruse ikaba amanota 8 urumva ko byasabwa kuba warakoze birenze gukora noneho umwana umwe waruranyije nyine muri comptabilité agira 7 9
buruse yari ayifite kuri arindwi ariko akagira ubwoba buvuga ngo ese mani ishobora byose ko njya mbona secretary abafatira ku munani aho ngaho uyu mwaka na comptabilité bazabona yatsinzwe n'abantu benshi kuri buruse bakayifatira ku munani kandi umva yashakaga kujya kwiga imbura guturo ha hari ari ukuntu umuntu abafite inyota yo kujya kwiga ikintu wajye namubona ukabona arimo gucumba ku musatsi ukaje ubona arimo aracumba ndakubwiye ngo yaragiye hari kuri rebu nawe kujya kurekara ari icyo giho byari byemewe abantu barazaga bakuzuza form bagatanga ayo mafaranga barangiza bakabaha igihe muzagarukira kureba ibyo bibukretse ibyanyu mwakoreyemo noneho we hari umusaza ntashobora kuzibagira ko kugenyeye nange narimba umusaza mwiza w'imviza umweru noneho abo bagamasahara kuze peut-être ko bari babanje kujya mu nama bigeze nko mu masasi tabanyeshuri bahazindoki araza abatondekesha umurongo noneho akajya babaza burumwe weho waje wowe ufite wagiza ngahe nyine ukamubwira ibyo wize n'amanota wagize akamubwira ati wenda nagize aya ngaho ujya hariye wowe wize ibiki wagize angahe ujya hariye none nageze kuri wa wundi wize ibiki comptabilité ufite angahe arindwi n'ibice pa mukubita urushye nta soni uraza gutesha abantu igihe angaha ko ufite buruse ikintu ushaka n'iki icyo wapfaga si buruse ubwo ni ukuvuga ngo iyi diplome ni nk'aho izabiva ariko yahise mu makuru yake mpagaga n'ubundi we yabonye ko yaje gutesha abantu bashobora gufatira hamwe akagira umunani ahitamo amakuru n'ubwo yamuhanye urushyi ariko byamaze kugera ayo makuru oya ngiye icyo nakubwiraga uriya mwana wagize 13 agaserebura ni ukuri niba yarazamutse yimukira kuri veni mama bi ni gute umwana ataserebura muri kare kabaru ntimukadusebye mane ubu tuzajya turara imvura itunyagira izuba ritwica tubishyurira minerva ntimurangiza ujya guserebura 13 yari kurumva biruta kuyibura utakura diplome urajya kubazwa na 13 yimukiraga kuri veni uri Oya, nibyo rero minedika yasemuye. Ahubwo dore ikibazo. Ababyeyi ntibanakibaza abana babo bilete. Ariko mugari ntabwo bikibazwa cyane. Ntabwo bikibazwa cyane. Ukicara ugatuza ugateka. Erega bo ababyeyi ngo ntimuhari murimo murashaka amafaranga, icyo nacyo ni ikibazo kutita ku bana banyu. Kutita ku bana banyu, icyo nacyo ni kimwe. Utagashyira hariya. Mugenda no kubaza ati byagenze. Warize ko umunsi wo gufata amanota. Abagara umunsi ukomeye cyane mu muryango ukamenya ngo umwana wese araza ashyira hariya uzi ikigo cyatumiraga ababyeyi ngo baze ku munsi wo gufata amanota utari mu kibuga ku bantu twize hano hepfo yaho nicaye ariko ko primaire de mwize no sainte famille nicaye bajyaga tugira icumi baza mu kibuga nubwo ngo classes zose barazizenguruka guhera mu wa mbere bavuga icumi ba mbere tuti yanjye uzi kugira ngo ababyeyi baze ubundi 10 ba mbere barabahamagaye bagakubita veni noneho batusubira ariko uko byagenda buriya kera hari uburyohe bwo kwiga n'ukuri uzi kuba ku munsi wo kuvuga amanota ukajya kubona ukabona niwe bahamagaye ngo uwa mbere uwineza Liliane ewana batagandije n'umubyeyi yaguherekeje yumvaga amerewe neza ariko buriya hari ikintu abana mutajya itwa icyo babiri bazaga mu kibuga ndimo wakane rwose bwo dukoresha two kugira oya hari muri kuri rukwavu nabaye wa mbere nizere ko ari ku bungu burwavuyemo inka ubu yararuriye ariko naragenze ndabara aya mbega umunyamerwe ubundi rero dore ni nkawe ukwiye kwigi wamugareka tuzahamagara ndi abo murejo heza tuzabwira abandi baze kukwigisha koko nuko uvuga ngo urukwavu iyo baruguhaye uruheraho ugakura irukororoka ugakomeza rukava ku rukwavu rukajya ku ihene bikava ku ihene bikajya kuki bikajya ku none warayiriye ukibuka yuko ni kunyama yandi magambo ashobora kuba yarari yishyo mu rukwavu rumwe oya njye nashakaga kubabwira buriya mwaba.com umwe nubwo wenda mwebwe mwiga nta kintu mwitayeho ariko mwa bantu bimana uzi kuba uri umubyeyi wagiye nko mu nama kumva umwana we baramuhamagaye ngo hanyuma rero ngo iki gihembwe ngo umwana wagize amanota menshi mu ishuri rinini uzi ko banabivuga barurangariye nko muri telefone ugahita wumva urumeza rurazamutse guturuka mu mano noneho baratangaza ku mwaka noneho yari nko ku mwaka batangaza wowe yambare ku mwaka wose uzi kujya ngo kujya ngo director we muri mu nama y'ababyeyi narangiza agira cyahaguruke avuga ati mwagiye nk'umwana wa runaka ukumva gutanze oya wumva bimeze neza hanyuma rero masengesho Jonathan aho Kacyiru nawe nabibonye ko turi kumwe reka twongere dufataga pause gatoya hanyuma tugaruke mu kanya icyo nzi cyo nubwo waje wikoreye inkangara ukaza wikoreyemo ngo ni ikibazo kivuga ngo none se ngo urabona ngo umuti wawe uwuhe wizinda ziterwa abakobwa mbere na mbere weho n'amanwe rimwe muzi batera mubanze mumbwire uwo muti nagaritwe akoreye mu byinjiye sinzi rwose
Nuzi gise nabantu bakuru niba tari wowe ni mwene wanyu. Ya nabantu bakuru giye ni komeza. Yo gahunda ni yayamke. Oya niba tari wowe ni mwene wanyu. Kimwe mu bintu giye mbona itera bituma nyine abana bakomeza guterwa. Giye mbona ibintu nka bibiri cyangwa bitatu. Ikintu cy'ambere hariho uyu muco abana bakura muri sinema. Uyu munsi uzarebe filime turebe. Umwana w'imyaka 14 aba yaratangiye gusubiza papa we na mama we abwira ngo ndakuze. Ariko ibyo biterwa n'urugo warerewe. Uretse gatoya ndasoma na filime. Have have. Turi muri filime mama bina. Eh muri za zindiro kwirirwa asobanura. Eh okay. Ntabwo turajya. Okay. Eh sawa sawa eh katugende kwa junior ndega matwe. Izo filime birirwa barewe. Sibyo? Zira filime ni mikino. Ntabwo ari yo reality y'ubuzima bw'abanyamerika cyangwa bw'abanyabaziki. None wakagira ngo nibwo buzima. Akagira ngo niyo liberty. Akabisanisha nuko abaho muri rusange na kwa kudahura bona urumva aho ngaho kimwe mu bintu duhurira kwa benshi sari n'abanyacari wabo batagira na imana yanjye ni naho barebere izo filime reka nanjye kubwira aka izo filime aba yarahuriye he na kubwira aka kantu uzavi hano muri studio ugende ujye haya mu cyane n'usanga ari karitsi idafite hano berekana filime uzazumbira ayo mama telefone asigira bazigira rega duto yibona tugura ibyo 10,000 ajya bashyira muri kadi ajya kwa DJ bakamushyiraho film gutya ari hangana kabiri so ikintu bibatera benshi kuko zira filime mama B nuko batabona umwanya wazo uzasanga kuva na kera nabwo nzikunda 99% kwijana ntabwo mbikunda zuzuyemo ikintu kitwa gusambana ubundi akajya kwa aplika nawe umwana rero ko bibona murabizi biology koma umubiri w'umuntu urakora ariko ba okay icyo ni kimwe iyo ni fact imwe nanjye nakubwiye icyambere abana benshi barimo barazira kwigana umuco wahandi icya kabiri kuko ugabo ngabo ni babandi dusanga wa 17 yatindi wa 15 aho nagushukana kuba kwabayemo byaterwa none se nimbi wawe batagira imineke cyangwa badafite amaronji cyangwa nta myembe undakajya za buri gitondo afite imyembe yujuje muri marete reka nkubwize ukuri Arabana bafite bo mumbyeyi bahora ni note mwana batanye abana bafungurizwa amakonte bakivuka akagera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ari kuza uko abyumva nuko ashaka n'uburyo bumwe ibyo n'uburyo bumwe bwo gushuka umuntu bashukishije amafaranga sibyo ariko ngiye mbona iki kintu leta igomba kugisinza umuti wacyo bazakigyo iki kintu cy'uko abana bacu bari kuba influence n'umuco wo hanze bari kuganzwa n'uriya muco kandi abenshi Nese ni kama ubwiza ukuri. Uyu munsi amani ku myaka yange nk'igikoni. Ushobora gusanga ntazi niko basoma umukobwa. Ariko bari abana. Nese niko biri ko. Bo yewe riko mbona. Ari kintu kwibagirwa bikwagirwa ko abantu bakuru. Murimo muravuga abantu kubangana. Abakecuru eh mukomeye ngaho tubwira abakecuru n'abasaza. Eh abagabo cyangwa se abantu bafite ubushobozi runaka. Ugasanga None rimwe nimugasaga no mu muryango ari nkaho create cyangwa umwe afata nkaho ari umubyeyi we ugasanga aramuhamagaye akavuga ati ngwe no ngufashe gukora umwaka yarangiza akamushokisha utuntu tandukanye umwana akiruta uruva byarangiye kandi ugasanga anabikoreshwa n'igitinyiro cy'uwo muntu eh akanavuga ati none se ko mbona ari umuti rero umuti wa mbere mbona ibyo twamaze murakoze kubitubwira aho bipfira naho mubafatira umuti wa mbere mbona sibyo ndabanza twagure mageragere bari abantu kwagura mageragere yo nta muturimo kugeza no igihe bakiriye mu myaka 25 nasohoka bakongera bakagira gutaha abantu by'ukuri bakagira agaciro ni imyumvire hari imyumvire ku kubabyeyi kandi buriya ntunarebe ngo abantu bajya mageragere buriya ngo abenshi baza baragororotse uzare ndibuka ibaze wa mugabo umwana we turi muri kampeni y'amatora hani Nyamirambo igihe nyakuba prezida wa Repubulika ari giye kwiyamamariza none umwana we akamuterura uribuka ko uwo mugabo muri iyo minsi baramufunguye kandi ngo yarafungiye ibiyobyabwenge gufungurwa ku mbabazi z'umukuru w'igihugu ukaza hadaciye n'ukwezi ukongera ugasubira muri gereza ibaze ni ukuvuga ngo rega buriya gereza kuri leta yonyine ifata ibirayi biboze ikabikura mu bizima ikabijyanye hirya ariko siko tuzajya kubaza ko iba yagiye gutunganya umuco w'umuntu ari n'abantu none se amakuru bageragara munyuze akumva rwose ntabwo ahubwo ituma abantu babivyihebe kurushaho none se abantu ntibavayo bagatanga ubuhamya ibyaha bikorerwa mu mindana ahubwo umuntu ajya yari muzima akagaruka ari umutinganyi
ukambwira ngo kujyana umuntu muri gereza byo ni igisubizo ejo bundi mama Imakere siwe twari kumwe hanga ha wa umuyobozi wa Transparency International Rwanda anawe arimo no kuvuga ati yego kubafunga hari uburyo isi yubatse hari uburyo isi yubatse abazutuzaniye demokarasi no gusirimuka no n'uburyo bw'imiyoborere n'ikibazanyizo gereza imbundi kera kubwo umwami nta gereza zabagaho aho abanyamahanga baje kudutegekera nibo bazanyizo gereza ariko kare ugasanga n'ubundi pe gereza yego imyaka 20 n'inganu imara cyangwa sigatuma koko uwakoze amafuti bamukura mu bazima bakaba bamujyanye ahantu wakwabika ariko siko buriya buri gihe ugiye no kwitegereza abantu none se umuntu arafungwa ngo agafunga imyaka 20 yasohoka bwo kuvuga ngo yatemye abantu batandatu ntibiriko izo nkuru nizirirwa zivuga urumva icyo ni ikintu kinamwica mu mutwarega ko biriko ntabwo gereza araho kugororwa kandi ukuntu umuntu agera gutse ibihano barabikajije imana bagera aho bagishyira mu cyaha kidasaza bagera ubwo bazana laboratoire ifite ibyuma bikomeye kugira ngo igipima bagera ubwo bakwe ariko nubundi mibari kagumiga tumbagira aho siho igisubizo kiri igisubizo kiri mu muryango nyarwanda n'icyo nakubwira kwa kundi miryango izo filime aho ikora na buhanga rigeze igihugu cyakoze ibikorwa remezo bituma abo bana nabo ba DJ babona izo filime bakazibaha zituma abanyarwanda babasore babajene nkunda cyane bazisobanura izo filime ziri no mu ndimi z'amahanga wenda abo bana niba byo noneho bare ababyiyemeje babigize umwuga bagahitamo kuzibasobanurira kugira ngo nibura anarebe ibyo arimo kumva mu rurimi rw'iwabo ariko uko byagenda kose ese ko iryo terambere tudashobora kurisubiza inyuma bizaba nabite n'uburere duha abana bacu kugira ngo babe bazima uvuga ngo n'uruhare rw'ababyeyi uburyo bikoreshwa no kuvuga ngo n'uruhare rw'umubyeyi kwereka umwana ibyo warebye byose uburyo ibigufitiye umumaro nibi ibyo warebye byose dore icyo ukwiye gukoresha mu buzima umwana ashobora kubireba nko kumenya amakuru y'uburyo ibintu bibaho ariko noneho umubyeyi kuko biriya muvuga jyewe nzi mana reka mbabwire kurera umwana niba hariho ikintu cya mbere ku isi gikomeye kandi ku muntu utarize ku muntu wize n'ukurera kubyara n'ubufindo kubyara n'ubufindo ujya kwa muganga bakagukorera cesarienne mu minota 15 ubonye uruhinja rwawe cyangwa igise kikakurya nyuma y'amasaha abiri ubonye umwana ugatwita amezi 9 n'umunyenga n'iki byose ariko nubwo nabyo biba bitoro uburere guhera ku munsi wa mbere umwana wese wageze ku myaka 12 byanze bikunza hindura imico n'imyitwarire urumva abatanye guhura n'abantu batandukanye nutaba serious rero mubyeyi nguvane mu bintu by'amaranga mutima umenya aho ujyanye umwana wawe ibyo areba arabireba ariko se nyuma yo kubireba weho mubyeyi comment yawe kubyo yarebye ni iyihe icyo ni kuko njye mfite ubuhamya bw'abana nabonye ibaze kugira ngo umwana ajye mu ishuri ajye kwiga bamurenterina abana n'abandi bakobwa ugasanga abakobwa muri weekend buri weekend agira umuntu uza kumufata nturebe ngo nibi biryo by'abavandimwe dukunda cyane ngo bihaye imana abana bafite amayeri yo kubisimbuka ntumba bane nyagasani we baratoroka niba gera aho gahinduka nk'umubu nyene nababujije ko se ko nziko kwa padre baba bakajije umutekano munyura hehe bashaka uburyo bushoboka bwose baragenda buri weekend kandi uwamusohokanye weekend si uzamutwara ikurikiraho noneho umwana yarangiza akagaruka muri enteri arimo kubwira abana ati ntimwamwebe coco gusa singizi agahita afata ngo inote ebyiri za bitanu akabajugunye bagire mujye kunywa ibyayi uri kubyuma abumvishwa ari ibigoryi ukuntu ari ibicucu ahita aboreka uwo mwana ariko iyo niba ni ukuvuga ngo niba umwana wawe yigana n'abameze gutyo uwo ukahaba ni ukuvuga ukahaba ujya ku ishuri kumusura umwana guha ripoti akakubwira ati do uriya bimeze gutyo uriya ni ukuvuga ngo mbere na mbere ukurikije uburyo n'uburere wahaye umwana wakwizera kuruta ibindi bintu byose bibaho ku isi dore ikintu ababyeyi bananiwe gukora ni ukurema icyizere mu bana babo ku buryo umwana amubona nkaho ari we muntu w'intwari wa mbere ku isi yego akamwisanzuraho akamubwira buri kimwe uko bishoboka ko umwana ashobora kubona ikintu gishyashya akirukanyira kukubaza mbere y'uko cyaprika iyo bitameze gutyo uba ufite sheke burya yes biterwa nuko wowe wamumenyereje azi ko ibyiza mubijyanamo azi ko ibibi umufasha ariko ugasanga ababyeyi
ngagatigita wareka ngomba bashakira kugasaba umwana atashye nimugoroba ntabwo tubaza ngo vuye leta izashyiraho ibihano leta izafunga mije profi zavuga ribivuge we inteko ushinga amategeko bavuge ari kwigiha ababyeyi twebwe tutarabigira ibyacu sorry ahubwo tukumva ko ngo buri gihe ngo ngewe ngo umwana wanje ngo niba mufata ngo nziruka nkunjya kurega ngo hanyuma simishyigike abahishira abahohoteye abana oya ariko buri ambere yo guhohoteye cyakora aho mizemera hari umwana w'imyaka 2 pe ugasanga umuntu yamuhohoteye hari abana b'imyaka 7-8 ugasanga bahohotewe aho ngaho rimwe na rimwe bo hari igihe usanga nta ruhare wabigizemo ariko hari n'igihe usanga wowe mubyeyi wabigizemo ruhare uko niba ufashe umwana wawe ukamusigira umuntu aho mu rugo utizeye nawe yarangiza akaba ari uguhohoterera umwana ubwo icyo giye nawe uretse ko nyine utabwira umuntu uri mu gahinda ngo umubwire ngo nawe wabigizemo yakunyuzamo imigeri afite ndi muhiri hafi yabugukuri ugiye muri analize uriya muntu ni ubyite hari ukuntu tuzana inshuti mu rugo nkabo bana byo mwahoze muvuga hari ukuntu tuzana inshuti mu rugo mwabo mama bi akagira inshuti zabagabo bakavuga ati ni inshuti z'umuryango naho kumi nyine abagabo nimubatije nta dini mugira yewe abamana ariko n'abandi ubwo ntibarifite ariko ejo bukazajya gucya uri kubyumva gucya ibaze kubura uwitwa ngo uri inshuti y'umuryango ukaba ari wowe ujya gutereta umwana erega mfite urugero umwana iwabo urabona ko ni igipangu hari ukuntu umuntu yubaka ibipangu ku rukuta noneho agasa n'usohora amaka boutique hariko kafatiye aho ngaho ku kipango bakajya bashyiramo icupa abantu babasaza muri karitsiye bakajya baza bakamwiraho noneho igihe kimwe bahamagara umwana wabo umukobwa ngo naza babasigariyeho budusigari hano kuri boti ko yagasigaye rera abandi sindi niba bari batashye ubukwe bari batashye ubukwe umusaza wo muri karitsiye aza kwimwira arangije ati oho gikobwa mama yego rata nyine shyira makanimero kawe hano agashyira makanimero uwo munsi nta kibazo yagize yaracuruje ariko nyuma yo gushyira makanimero izakurikiyeho nyine gahunda yabaye porogaramu akajya muhamagara ngo inose twisohokere rata bitangira ari twisohokere rata ku munsi wa mbere ntanamwereke yuko hari ikindi kintu kibiri inyuma rwose ko ari inshuti y'umuryango ko yamujyanye yamusohokanye yari ibyo ashaka ama ice cream n'ibindi byose bashaka yajya gutaka muzana akamugeza hafi waba ariko ntamugeze mu rugo kuko azi ko babonye iyo plaque bahita bayimenya akamuhereza amafaranga umwana nyine rawo akagenda akayavuye arara noneho n'ikindi kintu ababyeyi dufite ikose umwana akavuye arara mu mafaranga nka gutyo akagura ibintu bigiye bitandukanye ntuzaho byavuye nta no gukoma ngo uburenganzira uyu munsi ngo basige batanga ariko rero uburenganzira nabwo buraza gukora reka twumve wenda abo twaganiriye uko babibona hanyuma twumve mije profe na ribu hanyuma tugaruke mu kanya namwe muduha ibitekerezo muraduhamagara kuri 0788 33 56 59 njye ukuntu mbibona mbona izo nda ziterwa abana biterwa naho umwana yakuriye umuryango yakuriyemo ahantu haba ushobora kuba ahantu bitewe n'abantu bahatuye ugasanga ibishuko bibaye byinshi cyangwa ugasanga nk'uburyo ababyeyi bamufata cyangwa batamumenyera buri kimwe akajya kugishaka ahandi ugasanga ibibazo byinshi njye numva ari aho bituruka ariho inda zituruka nyinshi byaraburiye umwana abana benshi baba mu byaro babana n'ababyeyi babo ariko baba mu mujyi abenshi baricumbikiye baba kwa bene wabo ni abakozi bo mu rugo ibintu nk'ibyo cyane ayavugaho byo ku by'ibihano bye ibihano byo birasanzwe kandi birakakaye ahubwo numva gahunda yo kuboneza urubyaro yajya no kubanika bageraho byabafasha ku buryo mu gihe bahuye na cya gishuko n'ubundi nta batatwara zanda batabiteganyije mu gihe bahuye n'igishuko kuko ntabwo wamenya igihe uzahurira na cya gishuko ngo wenda gukirinde mbere ntabwo wamenya igihe uri buhurire na cyo aho waba uri hose wahura na cyo navuga ko ari abantu bakuru kubera ko ahantu abo bangana ntabwo bikunze kuba usigenda ari nko ku mashuri ariko ubundi ahandi muri rusange ni abantu bakuru icyo natangaho nk'inama cyangwa igitekerezo natanga kuba habaho nk'ihuriro runaka wenda ririho rirasanzwe ariko hakabaho ubukanguzi ku buryo hajyaho habaho ibiganiro bibashishikariza kwenda kwirinda uko bakwitwara kuko ari nk'umuntu ugwa mu gishuko atazi igishuko icyo ari cyo akakigwamo atazi ko ari igishuko akaba yabwirwa buri gishuko cyose kibaho ku maradiyo ku mateleviziyo n'iki ku buryo igishuko cyose aba azi ngo ni igishuko ku buryo niyo yacigwamo atakita igishuko yabigwamo abizi atabyise igishuko nk'ibiganiro ibishuko biriho benshi turabizi nta wenda kumushukisha nk'ikintu adafite nk'uwo mwana
icyo ngiye cyaba ari igishuko ukamwe nyine hakabaho nk'ibiganiro bikwereka yuko bivuga icyo gishuko bikabirondora yende imba ari 20 bakabivuga iki niki kiki n'icyo bikunze gukoresha umwana akaba bizi ko icyo gishuko naho n'ikintu azahora gisa nacyo azaba ari igishuko akazamenya ko akitwaramo ndaziterwa abana batoya uruhare runini uko mbibona ku ruhande rumwe rw'abazibatera mbona ari ubujiji ikindi ku ruhande rw'abana nkabona ari ubukene bwazamo kubera ko akenshi hari igihe bishingikiriza aho ngaho babatera inda babashakaho amafaranga niyo nitegereje akenshi ku ruhare runini ngereranyije mu cyaro no mu mujyi kubera ko njye navukiye mu cyaro nubwo ndi mu mujyi uyu munsi ariko akenshi mu byaro niho abana bakunze kwiganza cyane we bakunze guterwa inda ari batoya ubwo rero ngereranyije wenda na hano mu mijyi ntabwo nkunda kubabona cyane ariko navuga ni byibuze mu mijyi ho baba ari bakuru cyane kurenza pari raporo yo no mu cyaro icyakorwa wenda icyambere na mbere cyakorwa ni ubufatanye kuri leta ndetse no ku baturage nasaba leta ko yakurikirana abamaze kugerwaho izo ngaruka ari abo bana ndetse n'abo bagiye bazibatera bakabakurikirana cyane ndetse bakongera gusanga abaturage ku hasi cyane bababaza ibibazo nk'ibyo ngibyo kubera ko ababyeyi nibo kenshi baba bazi uburyo babanyeho n'abo bana leta rero igasanga abaturage hasi mu buyobozi bwo hasi mu baturage bo hasi bakabaganiriza cyane ariko nabo bagiye bazibatera bagakurikiranwa cyane kugira ngo n'undi wese ubonye uwafashwe yarakoze icyo cyaha azagire ubwoba bwo kongera kugira uwo yahohotera nyine muri ubwo buryo kubera ko hariho itegeko ribihanishwa hari igihano kibihanishwa yego abana icyo bakorerwa yenda ku ruhande rwanjye nuko nasaba nk'umubyeyi wagize ikibazo cy'umwana nk'uwo kumwegera akamugira inama akamufasha ku buryo bwose bushoboka ntamutererane bagakunda kubaganiriza cyane bakumva n'ibibazo bafite muri uko gutwita kwabo kubera ko hari igihe umwana yiheba yamara kwiheba ugasanga na wahise yifatira umwanzuro wo kujya ahandi hantu hadashimishije wenda ku buyobozi ho icyo navuga cyafasha abo bana hari ibintu byinshi byakundaga kubaho mbere ya COVID bihuza abantu nk'amatorero se imyidagaduro se sinzi nimba byakongera bikazasubiraho kugira ngo hazajya higanzamo ibiganiro bishishikariza abana ariko no mu mashuri naho bigakomeza nyine abarimu abayobozi bose bagakomeza gufatanya mu biganiro bigira inama abo bana batandukanye icyo kibazo uko nkibona mbona abana baterwa inda biterwa cyane cyane n'abantu bakuru aribo bakunda gutera abo bana inda abakuze kuko bakunda kubashukisha amafaranga cyane cyane abafite amafaranga babashukisha amafaranga birimo ibyiciro byinshi nka bibiri njyewe niko nabyita hari abana iwaba bari abakene noneho iyo abo bana iwaba ari abakene usanga yifuza ati nanjye nabona kangaka nanone abakize nabo ukabona bashaka irari nabo bakavuga ko ati umuntu ukize yansohokana n'iki gutyo nuko ngiye mbibona icyambere njyewe mbona ko twagumiza gushishikariza abo bana tukabigisha ababyeyi bakita kuri abo bana tukita ku bana bacu tukabaganiriza noneho ikindi inzego z'ubuyobozi umuntu ufatiwe muri icyo cyaha cyo gushuka abana gutyo rwose akabihanirwa by'umwihariko by'intangarugero iyo urebye kuva 2018 ujya 19 imibare yarazamutse iva ku 1932 ijya ku 2023 ariko igihe umushyikirano wabaga mu kwa 12 nibwo twari dufite iyo mibare umwaka wakurikiyeho 2020 imibare nabwo yaragabanutse 2020 umwaka wose kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 imibare yaragabanutse igera ku 1971 ivuye kuri bya 2023 6 ariko nabo ni benshi
abana ibihumbi 19 bari mu badafite imyaka y'ubukure badafite imibiri yiteguye gusama no kubyara badafite ubumenyi badafite ubushobozi mu buryo bw'amafaranga bwo kurera abana nabo babyaye ikibazo rero urumva ko kiracyari kinini imyaka 3 y'ingengo y'imari 2018 2019 aho ibirego byakiriwe byari 3,433 2019 2020 biba 4,000 n'ibirego 77 noneho umwaka wa 2021 biba 5,330 iyo rero urebye ubwiyongere hiyongereho ibirego 1,897 bihwanye na 55% muri abo ngabo 3,199 ni abana basambanyijwe bagaterwa inda abasambanyijwe ntibaterwa inda ni 10,447 barimo baravuga batumushyikirano w'umwaka ushize nyibutsa ko kwa 11 kurimo kurangira kandi umushyikirano ba mu kwa 12 nizere ko covid izaba itaragarutse abantu bakazigira mu mushyikirano buryo irana n'abana nayo gikemura ibibazo by'abaturage ariko byo nyine nkuko ahubwo se kubona wenda erego barimo kuvuga imibare n'ababashije kugera kwa muganga n'ababashije kugera kwa muganga hagataho rero Dr. Musafiri nawe nabibonye ko turi kumwe arimo aravuga ngo urimo aravuga ngo abo mu bapadri ngo maze abo babikira ngo bababuza aho batorotse umva naho baragenda nicyo bese sinza amayeri aba banyeshuri bafite kandi aho kurwanira kugira amanota no kwiga ahubwo barwanira gusimbuka ikigo ukibaza uti gifite uyu muntu akamaro ni iki ariko rero nuko ababyeyi abantu barabibabwira abantu bakavuga ngo wenda ababyeyi barabarenganya ariko nuko urimo ababyeyi dufite ikibazo kandi gikomeye pe mu byange cyangwa mu byemere ariko dufite ikibazo gikomeye umwana iyo wicaranye nawe umubwira ukuntu umuntu ashobora kunyurwa na telefone ya gatoroshi kandi akanyurwa nayo igihe cyazagera ukagenda ukamugurira ka okazio k'2025 katacha ariko kaziritse amafimbo akaba ariko abarimo gukoresha mu gihe ashaka kujya kuri iyo WhatsApp kaziritse amafimbo none se itachi wa mugani wabo ko bayita ngo ni tachi itaziritse fimbo y'2025 wayibona niyo mu bintu ababyeyi bagomba kumenya nuko iki kibazo aribo bagifite mu maboko cyane buriya tube dukuye amaso kuri leta dukura amaso leta izabafata nyine bajyane magira ariko nubundi ijyana umwe bugacya nibyo narindi mbona navuga nshimye ko iyo mibare wenda nabagiye kubyara bakabyarira kwa muganga nabageze mu mayisange se nabazitewe umujyana w'ubuzima akabimenya niba iyo mibare niyo babagiye bakose cyangwa se ibyo birego babagiye gutanga kuri leta abaziterwa se bakazikuramo batageze kwa muganga barabyemere hari abaziterwa akabyarira iyo ngiyo ntihagire n'uzanabimenya yewe n'umujyana maho buzima ntazanamenye yuko yanabyaye cyangwa yanabimenya ko ari mu miryango iyo ngiyo bakabigumana harimo n'ababyara harimo n'abatwiti wabo bakabahisha mu nzu nka kumwe kera bajyaga bahisha abana bafite ubumuga gatabateje agaciro atwite akamwisha noneho yazabyara nyirakuru akaba ari we ujya amwe mu cyumweru gishize muri Monteke ishinga amategeko niho barimo bavuga umuryango nyarwanda ufite ibibazo kubera ko ababyeyi nukuvuga ngo uba waraboneje urubyaro n'urugero kabyara abana bawe 3 cyangwa 4 cyangwa 5 waranyizwe ukaboneza urubyaro ukabarera bamara kugira muri ya myaka 17 16 bagataje bakabarira gahinda urumva nyine nibyo mpavu tubwira umubyeyi rimwe na rimwe abo wenda umuntu niyo wabona umuntu wifitiye umusonga ngo bimubwire amaso ku maso bivugira mwana kuri mikoro bivugira kuri mikoro ariko amaso ku maso yampubuhira ndabizi nawe nabibwire niyo nawe mbizi ko yabigizemo uruhare kuko yankubita umuhini ariko nukuri weho waboneje urubyaro nyine nawe uragenda uraryoshya wihigira agafaranga wibagirwa kuza kuganiriza abana bawe none uwa mbere arabyaye ashyiza uwa kabiri arabyaye ashyiza kandi wowe muri plani zawe ni wari waravuze uti njye ku myaka yanjye wenda 50 nzaba ndi kurwana n'impinja ariko none uyu munsi ngaho urimo kurwana n'impinja yabyaye 3 mu rugo afite nga 6 cyane kandi ubwo ntugira ngo aba bakobwa baranababyara bakahaguma ariko ababyeyi bagize ibibazo cyane cyane muri bibihe bya covid ko buri muri covid aba bana hagiye haterwa abana benshi inda none ko bari mu rugo bose nta ababyeyi yarafite abana b'abakobwa nka 3 bose babatera inda rimwe n'ubundi imukobwa mukuru abyaye
namuri umuntu awe burya birangira byaye rega ravuga kintu naka mukuru wanje se ko yoko yabyaye bamutwaye kisi kigali reka meze ngo yake nanye basanga mu rugo abana nyine babaye benshi cyane reka babwire mwa bantu bano mujya gushaka rimwe na rimwe tujya twotsa igituta abantu batari bashaka eh wowe uzashaka rya umuntu agashaka ikubagaho atabanje kubitekereza ariko abantu mwiyemeza mugashaka mwarangiza n'ukuri ngo zanyu mukaziteza amakajagari mukazana amakimbirane mufite ibibazo nzu umuryango noneho n'Imana yarabakundi ibihera abana nyagasani abantu umunani bose yamabaze kuba abantu umunani barabanye bageze mu hagati batangira kujya kuzarama amakimbirane reka sinzi ibiki n'ibiki ngo turananiraho bamaze kunanira noneho abana bose umugabo yataye umuryango arigendera ajya kwishakira inkumi ntoya kandi cyatumye atumuryango n'iki kubera abana benshi ngo ntibatuma yirira gafiriti nokuva ibyo ashaka kurya n'abantu n'abantu badashaka kugira ngo bakomeze baryo bonye kubera abana benshi yategetswe kugura kawunga akagura wenda n'ibindi kugira ngo bazarye inyama birasaba nk'ibiro bine by'inyama kandi we nawe yifite ikiro kimwe kandi yikundira kanyama akavuga ati none ikiro kimwe nakizana n'ubundi aratahira kunywa amazi mufu ubwo rero abituma ahaguruka arigenda ahagurutse yigenda ko akabataye nyina kandi nta bushobozi afite nyina rero urumva ntabwo yari kujya gupagasa numba hano bihera kujya gupagasa uri gupagasiriza abantu umunani ukazabona n'umwanya wo kubaganiriza urimo gucinshura ndakurahi none abana bose baravye umaze kubyara donc azikigari ngo aje gushaka akazi ko mu rugo bakamutera indarangiza akagenda akabyara agasigiranye nakagaruka bakamutera indi yakabiri akaza akasigiranye ukoza akajyana mu rugo arubumero nshingo ajyanira mama turimo turaseka ariko nibirababaje iyo tuvuga umutekano w'imibereho umutekano w'imibereho ntushobora ntushobaka mu miryango maze kubona niba dushaka kugira umutekano w'imibereho tutunganye imiryango yacu niho bizagaruka ejo ndabona Francis Karuhanga niryo zina akoresha Karuhanga ari ubundi shema we yitwa gwe shema nago izina ryawe weho ndarifata mu cyokezo rero kimikino mu mwanya ngo Karuhanga araje abagezeho Villarreal na Maniyo ubwo ni mwanya nyine saa 1:45 hanyuma ku isaha y'isayine ngo araza kubagezaho Chelsea na Juventus cyose nzi ko hari umuntu abakunze baruhagwa rero numva reka mwifuze kuza kugira insinzi ikipe yize gutsinda reka dusigire umwanya Oliver kugira ngo sorry Odira kugira ngo abageze amakuru impamvu tuyigije imbere no kugira ngo nyine Karuhangaze kwisanzura yego na Ariete nawe arakurikirana na Odira hanyuma ubundi twebwe nakagaruka ku munsi wejo murabizi nabwo hazaba hari match ariko nabwo tuzagaruka muri studio nabwo twatuma mutubura Burundi hanyuma none ku munsi wo kwa kane tugakomeza tugira ku munsi wo kwa gatano mama bibi he byiza mwakoze cyane mwese yes turabasezeye sawa.